Girango n'umuntu wese udukurikira kuri Kingsway TV amatorero menshi arimo hano ndetse n'abandi bari hanze nkuko ari badukurikirana cyane buriya abumvishingano zaba yuko atari kurya atari kunywa gusa no kwiryamira ahubwo gufasha abandi kugira ngo inshingano twahamagara n'umundi tuyigereho kandi mu buryo bwihuse cyane nacyo kintu tuba turwana iyo turi kuza hano mu rusengero girango buri munsi yes hanyuma ndagira ngo mbagezeho intego ya Family of Believers cyangwa se intego y'uyu muryango w'abizera Intego yabo iboneka mu gitabo cya Yakobo cyangwa intego yacu iboneka mu gitabo cya Yakobo ibice bibiri umurongo wa 26. Nuko rero kuko umubiri udafite umwuka ubupfuye niko no kwizera kudafite imirimo kumeze kuba gupfuye Hello viewers on Kingsway TV bakunzi bacu abadukunda gatano kuri against kako buri munsi turabasuhuje kandi tubayifurije amahoro y'Imana tubahaye ikaze mu kiganano ni vyanisha amari kwitonda eh ngira ngo muri kundeba ahamagaze mahurizo y'imihanda ni mu kirere cyakagoma abahazi ngira ngo murahibuka neza uyu munsi turatumwe nanone tufite ubutumwa buremereye mahanga hanavuga ngo ni ikintu kidasanzwe dukunze gukora kuri Kingsway TV uyu munsi tugiye kugikora navuga ngo ni ubutumwa buremereye bw'amafaranga ya n'amashiringi menshi cyane buturutse muri Belivers Family Association from abroad ariko ikaba ifite abafatanyabikorwa hano muri kino kirere cyacu niyo mpamvu dutumwe ngo ku kanisa yitwa Baptist Church kugira ngo tujyane ubwo butumwa n'ubutumwa bwagenewe impfubyi abatishoboye n'abandi bantu benshi nk'abo ngabo ubwo butumwa turabujanye rero ngira ngo uraduhereza amatwi n'ijisho ryawe turaguhereza ijwi ryacu tugiye kureba uko turatanga ubwo bufasha ku bantu nk'abo ngabo ni byiza ko tuzamurana buri munsi kandi tukabugeza ku bantu nk'uko babwabagenewe gatanu kuyagenzi kako nkunda kubivuga cyane ngira ngo munyumve neza harimo abo bantu bakwiye gufashwa bari muri urwo rusengero harimo abakwiye gutanga ubwo bufasha abo ba participant bafatanya na Believers Family Association nabo bari mu aho ngaho twe ntago turi usobanure byinshi bo bazi ibigendanye niyo gahunda niyo mpamvu dutumwe nk'intumwa yanyu ngo tuhagere barasobanura byinshi muraza kubyumva ibyo turababaza mugendane natwe nukuri turabakunda cyane welcome Jina yako nani? Noela. Eh? Noela. Ranzi. Mhm. Awenye kona kutunza microphone. Eh? Mbona wazanye kama zangu ya genze biti? Mishuni lukua na imba. Lukua na imba? Ketoka Joshua? Mhm. Eh? Mhm. Asante kwa kazi ya Mungu. Mhm. Tuna kushukuru sana. Mhm. Hano ni kukanisa vita mwichi? Sebze. Se? Sebze. Sebze.
na vingine wa mingi. Ba widows wenyewe wanahitaji usaidizi. Tena sasa yuko natuona hapa tuko kwa Pashabari wa King Zoe TV. Yeah. Shawahi kusikia yako? Hapana. Ah. Hayo mengi zaidi today. Ya sababu natutuma tukuye. Ah tuko na kitu fulani. Nitakuwa iona. Ndio. Ya natutuma tukuye na tuwasaidie, tuongee na watu wakubwa ndani humo. Kizuri tu mtatupatia karibu tuongee. Okay. Mm, ndani. Karibu. Na makitu za kuikaa. Kiti ziko. Eh. Mimi naikala mbele. Jumie spende ikala nyuma Mungu na mibaraka yake visinipite hapo. Okay, sawa, kuna shida. Eh, kweli? Mm. Sawa basi. Na mimi na ngoja basi mnipatie kiti kama inawezekana. Sawa. Tuingie muda ya kuongea ikifika. Tutaongea ndiko nasikia bako na ubini mimi. Mm-hmm. Bakimaliza vile utaongea sio? Mm-hmm. Na wewe utakuwa? Ndio. Asante basi. Okay. Arisha mwanite kule ndani. Belivers Family Association ndabyirutse neza nibo ahanga turingira ngo muri kubirana imbere y'abayobozi abo mwadutumye uyu munsi ubutumwa bwanyu twishimiye kugendana ugatanu kuri kagenzi ka kurima dufite hano ubungubu ni bwinshi cyane ndetse n'abantu mwifuje kugira ngo tugere uyu munsi bahereriye ahanga ku magambo menshi cyane ndetse n'ubundi busobanuro burenze ngo bakumenya ni impamvu iki byakorewe ahanga ese ni iyihe mfashanyo bagenewe ese n'abantu bameze bate nabo barifatira ijambo mu gihe turaza kuba tubahaye umwanya wabo nibyo ko kandi itorero ry'Imana ndetse n'abantu bayo bagomba kugira umwihariko ndetse n'umurava wo gufasha abantu bayo kugira ngo umurimo w'Imana ukomeze ugiye imbere kandi nicyo twahamagariwe ndetse kizabasha no kutugeza aho turwanira hose kugera ubwo mbere y'uko tugira byinshi dukora turasaba abayobozi babo ndetse n'uhagarariye Belivers Family Association badutumye uyu munsi kugira ngo abashe kugira hino aduhamagarira abo bantu hanyuma tubageze gufasha bwabo kugira ngo bwatandukane n'insika ku maso yanyu n'amatwi yanyu tukabereza isauti yacu mubashe kugukurikirana hanyuma utwumve icyo baratugezaho tubahikase Namsi Mukaneza Alice Mukaneza Alice Mukaneza Alice Ovuye muri sepake musisa utoma patasi utoka kanisa na sepake musisa nani mujarise Alice Alice ufike trasaba gamusi bani kutoka Kagoma Baptist Church naye akaribia hapa ni mwenye hajuwezi Kamusi, fami na wake yano woni utishoye ufite ingwara zitavurika na baza kronike naye anakuwa na magonjwa ambayo haipati matibabu uwima na mari Kagoma Baptist Church numupaka zinawe tramusama kujira ngo ase uongo uwima na mari naye mshiriki wa Baptist Church naye afike Ariko amagorani kutukira karwaye arenge alijagie kwa muganga lakini habari zinatuambia kwamba ni mgonjwa wa kushiriki okay andi makuru turasabangoni nyarubuga urikuze kubasobanurira hano mu mukanya nyarubuga Bosco nawe aze hano mu munyamukarange nyarubuga Bosco Baptist Church mutishoboye nyarubuga Bosco kutoka mu karange Baptist Church naye afike hapa naye ni mmoja wa nyabiantano wa nyawazio chiweza Nyiramaliza Marceline mwenyamukarange Baptist Church nuntisho ye Nyiramaliza Marceline Maze buhoro buhoro kutoka mwenyamukarange Baptist Church nawe numuntu wahuye n'impanuka imubera ikibazo kirekire cyane naye ni mulemavu aweza kupata aksida siku mingi shukuru bariyanga kubamurika songa Baptist Church Mpubji Shukuru kutoka kanisa la Baptist Church Kasonga naye ni yatima Ya Mungu pia niwe
shukuru bariyanga kandi ufi ambaye mnamtazama ibazo byo kumuga kaguru bipago niwe nyiramariza Marcele ule wa mbeki njo nyiramariza Bahire Bonifrida kuva Kasonga Baptist Church nani umupakazi nawe turamusambaze buhoro buhoro Bahire Bonifrida nani mtume kutoka Baptist Church na itire ni Isamba Moses na Munyakasonga Baptist Church ni mfupi ibana idafite hepfo no haruguru Isamba Moise kutoka Kasonga Baptist Church nani ni yatima so akaba ari abantu umubare w'abantu 10 batoranijwe na family Belivers kubera impamvu n'ibibazo bafite ku giti cyabo mu miryango yabo bageneye aba bantu kubera ububabare bwabo igitekerezo kwa batumishi wa TV ndio waweze kundi baada ya pale watumishi wa Mungu waweze kufuata ya nuko amaze kwivuga abakunzi ba King Soe TV abanga bari babatishoboye ifuje n'abapakazi n'abandi bafite ubumuga butandukanye abo mwanditse byo kugira ngo tubasure uyu munsi ni byiza twabasanze kuri uno rusengero aho ari kumwe ni Kagoma Baptist Church yas aho ari kumwe n'abayobozi babo ndetse n'abandi bantu bagiye babaherekeza nk'uko mwabyumvise n'abantu batandukanye bavuye mu mpande enye zitandukanye za kino kirere cy'iwacu ariko ni byiza ko dufatikanya tugahana amakuru binyuze kuri Kingsway binyuze kuri telefone n'ahandi hose kugira ngo tubashe kubamenya aka kanya turi kumwe n'intumwa ya family Belivers Family Association hano yakwegera hino iyo ntumwa mwatumyeho twayigezeho ngira ngo irangaha amazina yawe ninde amazina yange ni Shuti Noel ani Shuti Noel kugira ngo mumenye neza kubutumwa mwadutumye twawumugejejeho araza kubyivugira nawe no umuntu mukuru okay niko bimeze so anga haba duhaye mvuge se ushatse wavuga ko wabizanye nabizanye hano baduhaye ubufasha bwo gufasha abantu 10 aniwe wabatoranije ni byiza kandi abona koko babikwiriye ni ufasha bungana na 3 million uraza kugenda ari uburyo bigiye bigabanyije mu bicu uraza kumenya uburyo urabigenza uko aba ni abantu bacu siko ni abantu bawe kandi Imana igumishe kuba wabatoranije niko bimeze koko ni ubufasha bwaturutse muri Family of Believers ariko wabanza ukatubwira Family Believers Association ni okay Family Believers niyo nshaka gusobanura muri aka kanya nk'uko byifuje nk'umunyamakuru Family Believers ni umuryango utegamiye kuri leta ni umuryango udaharanira inyungu kandi ni umuryango udasha utarobanura ni umuryango watangijwe na bene data baba mu bihugu by'Iburayi Canada ndetse na Amerika ni umuryango uhagarariwe na Revera Pasteur Gakuru intego yabo ni ugufasha abantu batishoboye impfubyi abapfakazi cyangwa se ufite ibindi bibazo bitandukanye baba biteguye kugufasha igihe batunyuriyemo twebwe turi hano kuko bafasha abantu bari hano cyangware mu nkambi yacu nk'uko bimeze kuri kubivuga nk'aho wewe utabarimo kandi badutumye batubwira ko nawe ubarimo mbarimo kuko ni nanjye ntumwa nkuru hano okay. Yes so okay uravuze ati nabantu bari burahe gusa bivuze ngo hari nabandi bantu bari burahe ariko batari muri cyo muri ryo tsinda ko twebwe badutumye nago bigize batubwirana umubare w'abantu bangana gute atubwiye bati turaba abantu dufite intumwa yacu hari ya hakurya uyigereho wabwira iki abandi bantu bakurikiye Kingsway TV ubahamagara nabo kugira ngo babashe kugera ku joininga iyo association yanyu nkuko mwadusanze hano ku itorero rya Batista ikagoma ni umuryango watangijwe na Batista ariko nyuma uza kwagura ibikorwa ntabwo ukibana n'abatista gusa babe abapantekoste babe abadivantiste babe abakatolika waguye amarembo ukorana n'abantu bose niyo mpamvu mwumvise duhamagara amakanisa ariko hakaza kuzamo na sepake nokuvuga ngo harimo abantu bagiye biyunga n'abatista ntabwo umuryango ukiri w'abatista Family Believers ntabwo abatista gusa ahubwo wanguye amarembo ukorana n'abantu bose bivuze ngo n'abapasteri b'abasepake abadivantiste barimo hano nabo ba joining barebe ikintu batwaye turafatikanya tugafasha abandi bantu bahite ibibazo nk'abana ahubwo nk'umunyamakuru wakora ubwo buvugizi
mu matorero atandukanye urede twega twatangiranye na Sepake Musisa ariko turi kwagura amarembo n'abandi bose twitegwe kuba twakorana nabo bari kubireba kuri televiziyo n'abantu benshi tutabasha gushyira no muri no mu ndege ngo bagendemo baraza kumva buri wese arakura mikenga abwirwa benshi akumva bene yasiko bimeze niko bimeze so ubwo ngubwo rero menshi kuri iyo association maze kuyisobanura neza hanyuma ayo niyo mazina baguhaye reba neza niba abantu bantari bo cyangwa se atabashyizemo nukuvuga ngo ibi bintu ntago ari ngewe ubikora nkuko muri kubireba ahubwo bino bintu tubishyira mu matorero atandukanye kumbe na babatoranijwe ntago ari we wenyine wabatoranije n'abandi abapasiteri batoranije aba bantu ubwo ndasaba nabo baze bano tubarebe kuko nabo barahari bagomba kuza bakavuga ati aba bantu bo twatoranije dutoranya abantu batishoboye dutoranya abantu bapfakazi dutoranya abantu b'impfubyi ahubwo bakamenya ngo abo twatoraniye bahaye Family of Believers nabangaba koko nibyo gushora gusanga nk'uyu mukecuru ufite imbago yavuye ahantu mama wavuye navuye kagoma broka ya munane ubasha kwigenza n'amaguru gakora ibirometero birenze oya ntabwo mvaga mu rugo maza neza ne kuno kwa gatanu nica yamwe bano b'Imana ndetse n'ubwoko bw'Imana hano buragukunda kandi bugomba kukwitaho gake gake uzasubira ibukumi nanje no kuko iturwa bwo mu matako n'umugongo witwa nde witwa Jean Bosco Nyaruko ufite imyaka ingahe ufite imyaka 77 eh kabana nago twabavamo bose ni benshi amakuru Immense. Hey, witwa nde? Shukuru Barians. Hey, nawe wageze hano? Wavuye? Kasonga. Kasonga. Namaguru. Kwaje kupiga. Usanzwe usengera hano se? Usengera Kasonga. Kasonga ariko mu itoro rimeze nka rino? Okay. Bwana yeah. Yumvise amakuru rahagera. Mwari mwari bigisha. Umura ni ukuri kandi urabona icyo bakuteganirije nawe. Eh. Maze kuvugana nabo. Wakoze. Ufite imyaka ingahe? 18. Babana b'abapfakazi baba bafite ubumuga bose twabonye ni ukuri kabisa. Twebwe n'icyo turakora ntago ari byinshi. Ketse niba hari ikintu wifuza kubabwira mbere yuko tubaho ubufasha bwabo. Icyo nifuza kubabwira nk'umuyobozi cyangwa se nka coordinateri wa Family of Believers cyangware ndagira ngo mbasobanure yuko aba bantu batoranijwe kufatanye n'amatorero kufatanye n'abashumba baduhaye amazina ntago ariko twatoranije ariko bari babikwiye aba bantu rero uyu muryango wifuje kubafasha kandi ntabwo ari bwo bwa mbere ufashije iyi ni inshuro ya kabiri ufashije hano cyangware inshuro ya mbere bafashije inshuro ya mbere nabwo bafashije hano ariko bafasha abantu batatu ubutatu zafasha 80 wende urabona ko ubushobozi buragenda bwiyongera ubu tugiye kubavugira n'abandi bose ahubwo batangire biyandikisha aha hanyuma nicyo nandi gusobanura abantu bose cyangwa se umuntu wese wanditswe hano wumvise ko umunyamakuru cyangwa se ubutumwa yahawe miliyoni 3 z'amashiringi ya Uganda izo miliyoni 3 z'amashiringi ya Uganda rero ntabwo arayo umuntu umwe ku giti cye ntago ari ikanisa runaka ahubwo ni amashiringi yateganirijwe gufasha bano bantu bahagaze hano imbere uko ari 10 bisobanura ngo umutwe w'umuntu cyangwa se buri muntu watoranijwe agomba kubona imitwaro 30 y'amashiringi ngira ngo mwadufasha tugashimira abo bantu batenze iyo nkuru murakoze Murakoze cyane kuduhereza ayo makuru ndetse n'uburyo mugiye kudufasha gukora kino gikorwa iyo ataba namwe ntago twari kubishobora twebwe twenyine niyo mpamvu nawe twifuje kugira ngo tuzangaha turavuga tuti ubwo bifuje kugira ngo tubasange hariya tubikora nibyo byiza kugira ngo akazi koroye cyane byari kudusaba kuzenguruka tukajana hariya mu ngo zabo ariko ahangaha uri kubona ko byihuse cyane kandi birangushe kugira ngo gahunda zigende neza yes nibyo twabashimira cyane Nibyo koko twashatse ko duteranira hano ikagoma niko twabatekerejeho nk'abanyakagoma kuko ubushize mu byumweru byashize twaturi imukarange ariko turi ku kindi gitongore bakita BCS icyo gikorwa cyabaye cyo gufasha ariko cyabereye imukarange turavuga ngo twafashirize imukarange reka uyu munsi duhindurira ikagoma kugira ngo tugende twagura ibikorwa dukora mu matorero yacu
ubwo wenda ubutaha imana nidufasha tuzatura ahandi muri nditorero niba ari gasonga niba ari musisa niba ari mu kwadventiste runaka kuko association yacu nta mupaka ifite ya icyo ni cyiza kandi kirasobanutse ngira ngo n'umuntu wese udukurikira kuri Kingsway TV amatorero menshi arimo hano ndetse n'abandi bari hanze nkuko ari badukurikirana cyane buriya abumvisha ingano zaba yuko atari ukurya atari ukunywa gusa no kwiryamira ahubwo gufasha abandi kugira ngo inshingano twahamagara n'ubundi tuyigereho kandi mu buryo bwihuse cyane nacyo kintu tuba turirwana iyo turi kuza hano mu rusengero ngira ngo buri munsi yes hanyuma ndagira ngo mbagezeho intego ya Family of Believers cyangwa se intego y'uyu muryango w'abizera intego yabo iboneka mu gitabo cya Yakobo cyangwa intego yacu iboneka mu gitabo cya Yakobo ibice bibiri umurongo wa 26 nuko rero kuko umubiri udafite umwuka ubupfuye niko no kwizera kudafite imirimo kumeze kuba gupfuye iyo niyo ntego ya Family Believers murakoze okay niyo ntego tugenderaho ha Family of Believers kwizera kutagira imirimo kuba gupfuye niyo mpamvu gakye ufite ugomba kugasangira nundi kubwa imirimo ufite urizera ariko garagaza nibikorwa kugira ngo kwa kwizera kwagurekezwe n'imirimo aba bantu rero banyuriye mu butunzi bwabo bifuje ko bafasha aba bantu kubwo kwizera kwabo iyi rero ni mirimo bahisemo gukorera muri cyangware kubatishoboye ku mfubyi n'abapfakazi banzu duhe nimero yabo yindi ya telefone kugira ngo tubashe kuzabahamagara bazabashe kuduhamagara none si byose kuko nanone ibintu bidafite amakuru ntago nimero yanjye ya nimero cyane akibazo ah nimero yanjye nka koordinateri wa Family of Believers cyangware ni 0 7 4 4 6 9 18 subiremo niba utarwara inzoka nta kibazo 0 7 4 7 4 6 9 18 urakoze cyane hanyuma rero tugiye kubageza ubufasha bwabo nama ubu bamwe barambiwe kuba bahagaza ngarimo nabarwayi wabyumvise birumvikana reka nakire mugenzi wanjye azamfashe kureba ino envelope irimo envelope ntoya ubwo ngubwo nkuko mwabigenye sinzi niba ari wowe murabikorana uyu nguyu murabashikiriza ubufasha bwabo hanyuma turebe ukuntu twasoza gahunda dutaye ba bantu babakurikiye yango baza bakegera hano kugira ngo n'ijisho rya kamera ribarebe neza hanyuma bagushikirize ubwo bufasha nawe ubwo urafite uburyo ugenda urahamagara izina rya buri muntu ukamuhereza giye wakazi kanjye ndakarangije buriya ndaza kugaruka mbasezera urakoze cyane namumereye amashyira reka dukore umurimo watuzanye wo gufasha nk'uko bababwiye tujye gutanga ubufasha bwagenewe aba bantu turaza gusoma amazina kandi buri wese araza kubona ibyo yagenewe nk'uko abanyamakuru cyangwa intumwa zacu zo kuri uyu munsi zimaze kubutugezaho Alice, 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 Al
Abaga hano inyuma yo kwa Kadima ni nyina wa Deni mukecuru yavuye mu Karange twasabaga nawe hano muntu uza mu materaniro ariko numurwayi muramuzi abaga hano inyuma yo kwa Kadimba natumiyeyo umumotari agezeyo arambwira ko basanze yagiye mu kurushaka munganga so turayimushira kuko nitwe twamutoye nk'itorero ntabwo turazirya amen kandi ngire ngo muratwizera namwe ya mwakoze cyane nawe ayigira hino afashe ubufasha bwe okay Sikie ruga ni kusema msaada yao tayari wameipokea na kila mmoja kati ya hawa 10 amepokea mitwaro 30 ya shilingi Uganda njoo zenye ziko kwa bahasha yake na hakuna mambo mengine wewe mwenyewe ni kujua utazitumikisha namna gani kulingana na shida zako za nyumbani so asante kwa msaada mlioipokea na tunashukuru komite ama shirika la Family Believers kwa kazi wanayoitenda Mungu awabariki na Kingways TV asante kwa kupokea kwa kukubali kutimiza namna vile wamewatumana kufika kwa Family Believers chairman ama komite inayosimamia Family Believers kwa ulimwengu wote
na wenye wamepokea msaada ni wale wenye wanasimamia Uganda Family Believers. Mungu awabariki. Amen. So ubwo turabanza ariko tubase gatoya. Mukade uri kwiyumva gute? Ndikumva nishimye cyane. Ndashima Imana yakoze iki gikorwa. Kandi nkongera ngashimira abo bantu babagira neza bo hanze babizera. Kutureba twebye impfakazi napfakaye na mfite imyaka 18 mfakaye. Ariko nagumiye mu mwami sinakora koje ngo nje hanze ndashima Imana kandi nongera gushimira ubutumwa bwo batwohereje bukagerera ku bantu babagira neza nabo bakongera bakabuduha Imana ibaho umugisha aho bakuye Imana ibongera umugisha. Amena. Amen. Tugushima Imana yo mwijuru kandi ngashimira uyu muryango watwitayeho. Ngashimira n'intumwa batumye. Ngashimira n'itorero ryanjye mbamo ryantoranije rizi kubera ububabare ryanjye rizi. Mu by'ukuri atari uyu muryango ngobotse nubwo mubona mpagaze gutya nge nari maze gutagangara. Mu nzu yanjye nta kintu cyari kirimwo nari nsigaye ndi gusa ariko kubera ko mba mu nzu y'Imana ngakoresha kwihangana ntegereje ubushake bw'Imana. Shimiye rero uwo muryango witaye wabizera witaye ku mpfubyi n'abapfakazi. Njyewe mu by'ukuri maze imyaka 16 mpfakaye ndi mu nzu genyine kandi mfite imyaka 67 ariko kubera Imana hari n'ushobora kumbona gutya akagira ngo ndakomeye ariko kubera ndi muri Yesu niwe unkomeza. Shimiye uwo muryango wabizera utwitayeho. Shimiye uwo muryango wabizera ungobotse ukabunkuye aho umuhinzi yakuye inyoni Imana ibasubirizaho bakuye kandi bahe kugomeza kujya imbere n'uyu mutima bawuhorane Imana nabo izajye ibitura. Mubanshimirire rwose mu izina rya Yesu. So na Yesu kaongea nini we? Tambua kigegele tu hakuna shida. Ongea kigegele tu bana kusikia. Acha hata niseme hata Kiswahili. Okay. Mie na shukuru sana tu kwa usaidizi mnatupatia. Kwa sababu mie tunashukuru sisi na mazingine ya kusema. Amen. Jina lako nani? Mie naitwa Moise Isamba, natokea Kasonga. Yo, pole basi. Nasha takuwa mzuri. Zogea mbele ni kuulize kadogo na we. Orinyo raja rubura. Ongea kitu. Yasita sista weza runyoro. Alakini. Mkwana nisikia mzuri? Okay. Ndashimira ishyirahamwe ry'umuryango w'abizera. Uburyo bafashije abantu bacu. Nk'umukuru wa association yacu ya Cyangwari uhagarariye amatoro yacu ya Baptist Church. Mu by'ukuri ndashimira Reverend Gakuru na bagenzi be kuba baratekereje kino kintu. Abaromi bice 12 ku murongo 13 baravuga ngo mugabanye abera uko bakennye. Turabashimira iyo nkunga mu by'ukuri nubwo bufasha bakomeje kutugezaho muri association yacu ya Cyangware. Mu by'ukuri buradukomeza nkatwe amatoro yagiye asigara kandi buri iyo nkunga irimo iravuga ubutumwa mu buryo bukomeye cyane. Rero ndabasaba kugira ngo Imana ikomeze ibafashe kugira ngo ikomeze ibateze imbere kugira ngo kuko abatishoboye dufite baracyari benshi ngira ngo twari twasabwe kugenda dutoranya abatishoboye batatu ariko muri batatu bagafashwa umuntu umwe. Birumvikana rero ko haracyariyo n'abandi benshi. Rero turacyakomeza kubasengera natwe dushyiraho amasengesho kugira ngo hazaboneke n'ubundi bufasha bw'abandi bantu bagize gute basigaye. Turabasabira abahuza bikorwa bacu bo muri asosiyasiyo yacu ya Cyangware bari mu muhuza bikorwa Nshuti Noel ndetse na mugenzi we Pastori Ntuye nabo Evariste. Imana ibahereze umugisha kandi ubwitange bwanyu Imana izabahereze umugisha. Sigaye ndi Revuranda Agaba Godoni uyoboye itorero rya Butore West hanze y'inkambi. Imana ibampere umugisha. Asante urakoze cyane. Reka twakire nawe gatoya. Ya. Nitwa Akumwami Marcel kaba ndi pastor wo ku itorero rya Sepache Uganda Mission hano Musisaka. Okay. Ariko ni bene data. Oh, ndi kubyumva neza. Ndabashima rwose cyane uyu muryango Family of Believers. Ndavuga ngo
uko bavome abandi nabo Imana izabakingura imigisha ikomeze kusesekara kuri bo kandi n'intumwa nazo zeme rwose kugira ngo zisohoze ubutumwa nabo ndavuga ngo Yesu akomeza kubahereza ubuzima bwiza kandi imigisha ikomeza kuba kuri bo uru ni urukundo rukomeye cyane rwose rya jambo basomye rivuga ngo kwizera gushigikirwa n'imirimo mu byukuri iri toro ndarishima cyane hano nari namaje kuvuga ngo hari ico ntagomba kuba nawe uvuga ariko bitumye nkivuga kugura urukundo Yesu abagire neza ubwo nizere kugiye kubwira abo ku itoro ryawe nabo bagakora nkaba kuri no toro rya Baptist cyase bakoze ni kwigisha imbabazi eh cyo cyigisha uzagitegure sawa so bakunzi ba Kings Way TV reka manze ngo hereze ijambo ugire kunura abasezera mu gashya ya reka tubashimire tugaruke tubasezera kandi tubashimira mwege twafatanyije kuri uyu munsi dushimira abaterankunga bacu bari hanze mu bihugu by'Iburayi ku mutima mwiza ku gitekerezo cyiza babashe kudutekerezaho bagatekereza kuri aba bantu bababaye ndetse bakanyurira muri twebwe Imana ikadushoboza iyo Mana turayishima reka ngaruke nshime King Easy Way TV yabanye natwe kuri uyu munsi kuko kwamamaza ibikorwa byacu namwe turabashimiye kandi mukomeze mwagure amarembo kuko imishinga cyangwa se projet zihari ni nyinshi mugomba kwamamaza kurushaho kwagura n'umurimo w'Imana hamwe nibyo ndabashimiye kandi iteraniro rikagoma abashyitsi abavuye mu mbasa abapastere mwese Imana iduhana umugisha mwari kumwe na nshuti umuhuza bikorwa wa Family of Believers Uganda mwakoze takanango ereze jambo skomeze ndiyo ngira ngura ikinyoni kigurutse gitavuze bakiti cyane yes ayavuga ni nitawongea kwa Swahili ina shida mimi ni pastere kutoka Kasonga Baptist Church kwa majina ni Mvuye kwa Alphonse ninashukuru hii timu ya Family of Believers mbayo ileonesha moyo wa upendo Mr. Gakuru John kwenyanakuwa kwa nchi ya Canada. Hata vile na Jamari ambaye tulitumika siku nyingi, miaka mingi hapa mkaranje kwa kampu. Ninawashukuru sana na kamati yao yote. Kabisa kitendo ambacho wamefanya ni kitendo kizuri. Kusaidia watu wenye hawaone, acha Bwana wabariki. Kweli ninashuhudia, mimi nimekuja nikisindikiza. Mama huyu mujane na namusika huyu ambaye ni yatima na kijana vile huyu ni yatima wamepokea zawadi ambazo wamewasukumia acha Bwana wabariki na ninashukuru watetesi wetu Mr. Everest na Chuti Noel kwa kweli wamekuwa watumwa wazuri nao vile Mungu awabariki nanyi vile wapashaji wa habari acha Bwana wabariki amen Yes, I'm going to go to the house. So, I'm going to go to the house.